turi mu rugendo. Babyeyi bana namwe rubyiruko, ibibazo bijya mwibaza ku mahame y'ukwemera n'inyigisho za Kiliziya Gatolika mukabona muvana ibisobanuro byabyo ubu ntibikiri kure yanyu. Nimutega amatwi ikiganiro turi mu rugendo Mutegurirwa n'ubunyamabanga bw'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda kuri Radio Mariya Rwanda kuwa gatandatu kuva saa 11 kugera saa 11 n'igice zo ku mugoroba, no kuri Radio Isango Star kuwa gatanu kuva saa 12 n'igice kugera saa 1 zo ku mugoroba. Mushonje muhishiwe rero, nimugacikwe n'ikiganiro turi mu rugendo, igiseke gisesekaye ibisubizo by'ukwemera. Padiri kuri umwanya muduhaye, ndagira ngo mbere yuko tuganira mubanze mwibwire abadukurikiye muri iki kiganiro. Yego, murakoze cyane. Nitwa Padiri Theodose Nitegere, ndi umusaserdoti wa Diyosezi ya Nyundo. Padiri, ubushize twagiranye namwe ikiganiro aho twaganiraga kuri Bibiliya, ariko n'uyu munsi twifuje ko tuganira ku masakaramentu. Mbere ko twinjira mu kiganiro nyirizina, kugira ngo mutangire mutubwira amasakaramentu ubundi ni iki? Amasakaramentu ni ibimenyetso. Ikimenyetso nk'uko mubizi ni ikintu kigaragara ariko kiganisha ku kindi kitagaragara ariko kiriho. Amasakaramentu rero nayo ni ibimenyetso bigaragara Kristo yifashisha kugira ngo adutagatifurize muri Kiliziya ye. Ayo masakaramentu atanga ubuzima bw'Imana kandi akabwongera uko tuyahawe. Ni nkaho umuntu yavuga yuko ijambo ryonyine rya Kristo ridahagije, ahubwo hari n'ikimenyetso n'ibimenyetso bigaragara bigomba kuriherekeza. Mbese nk'uko nawe yakoraga mu ivanjiri, yaravugaga ariko akagira n'igikorwa kigaragara. Ubu rero Kristo ntabwo agihari n'umubiri we ngo abantu tumurebe tumubone. Yasizeho ibyo bimenyetso rero yifashisha bigaragara ariko kugira ngo bitugezeho bwa buzima bwe mu buryo butagaragara. Niyo mpamvu ubundi bavuga yuko isakaramento rya mbere ni Kristo ubwe. Ni Kristo ubwe, kuko ari we twavuga ko ari cyo kimenyetso kigaragara cyerekeza kiganisha ku Mana Data itagaragara. Isakaramento rya mbere niwe rero. Irya kabiri naryo ni Kiliziya. Ni Kiliziya ubwayo. Kiliziya ni isakaramento rya Kristo, igikoresho cyo kugeza abantu ku busabane n'Imana ndetse no ku busabane hagati yabo. Murumva rero ukuntu ayo masakaramentu tuyavuga, ukuntu agenda akurikirana. Isakaramento rya mbere ni Kristo ugaragaza Imana ku buryo we yo itagaragara. Irya kabiri ni Kiliziya, naryo rigaragaza Yezu ubu utakigaragara ariko rikamutwerekezaho. Noneho rero irindi sakaramento ni Kiliziya ubwayo, noneho ariyo ivubukamo ayandi masakaramentu yose uko tuyazi, uko ari arindwi. Murakoze. Muti isakaramento rya mbere ni Kristo, isakaramento rya kabiri ni Kiliziya, ari nayo ivubukamo andi yose uko tuyazi. Ese aho muri Kiliziya naho hari isakaramento rya mbere n'irya kabiri, hari amasakaramentu angahe bundi? Muri Kiliziya hari amasakaramentu arindwi turabizi, ariyo batisimu, ukarisitiya, penetensiya, ugukomezwa, ugusigwa kw'abarwayi, ubusaserdoti n'ugushyingirwa. Iyo tugiye muri Bibiliya tugenda dusangamo imibare. Yezu arafite intumwa 12, uzaba bareka 70 n'ibindi. Kuba umubare wa karindwi, kubera iki amasakaramentu arindwi? Kuyata ataba 10 cyangwa 20? Yego, ni ikibazo cyiza kandi koko mu mateka maremare ya Kiliziya uyu mubare karindwi ntabwo wagiye uhindagurika. Ntabwo amasakaramentu kuva Kiliziya yabaho yatangira, ntabwo iteka yahoze ari arindwi. Ku gihe cy'abarimu bakomeye bo muri Kiliziya nk'uwitwa Tertullian, ni mu kinyejana cya 3 nyuma ya Yezu Kristo,
amasakaramentu yari atanu gusa. Nyuma yaho ku gihe cya mutagatifu Agusitini, ubwo ni mu gisekuruza cya 4 gutyo, yageze ku icumi yose. Hanyuma mu kinyejana cya 11 yabaye 11. Umubare 7 washyizweho mu kinyejana cya 12 wemezwa burundu n'inama ya 5 ya Kiliziya yabereye aho bita Laterano mu mwaka w'1215. Abahanga mu bya teolojiya bawusobanura ku buryo bwinshi cyane butandukanye. Hari abagira bati 7 ni igiteranyo cya 3 na 4. 3 guteranyaho 4 bihwanye na 7. 3 ubundi muri Bibiliya ni umubare uranga Imana. 4 muri Bibiliya ni umubare ushushanya ibyaremwe byose bibiriho. Noneho rero kuvuga 3 umubare uranga Imana, 4 umubare uranga ibyo yaremye byose, bivuga ko 3 guteranya na 4 bibyara 7, bivuga yuko ari nk'umusabano w'Imana n'abantu, Imana ihura n'ibyo yaremwe byose. Uko niko abantu bamwe bagerageza gusobanura umubare 7. Abandi rero baravuga bati amasakaramentu ni 7 kuko iyo dusomye mu byanditswe bitagatifu tubonamo ibintu bigera kuri uwo mubare wa 7 bivugwa ku buryo butandukanye. Bavuga ingabire 7 za Roho Mutagatifu, bavuga mu gitabo cy'ibyahishuwe amakashe 7 afunze igitabo, afungishije igitabo, bakavuga imigati 7 yabaga iteguye mu ngoro, hanyuma bakavuga n'amagambo 7 Yesu yavugiye ku musaraba n'ibindi. Ibyo byose rero bituma bavuga bati naho ngaho bahereye bagena yuko amasakaramentu muri Kiliziya yaba 7. Ariko saho gusa hari n'abandi bavuga ko amasakaramentu agomba kuba 7 yisanisha n'ibyo twigishwa ku bikorwa by'impuhwe. Muzi yuko ibikorwa by'impuhwe tuvuga yuko ari 7, ndetse n'imigenzo myiza mbonezamana nayo ikaba ari 7. Naho bigarukira se oya, ahubwo hari abakomeza bakagera kure, bakavuga bati ayo masakaramentu 7 ajyana n'ibintu 7 bikenerwa mu mibereho y'ubuzima bw'umuntu. Bati kugira ngo umuntu abeho yigirire akamaro kandi akagirire n'abandi, agomba gukenera nibura ibintu 7. Hari ukuvuka, gukura, kurya, kwivuza, kugarura imbaraga iyo yazitakaje, ndetse no gukemurirwa ibibazo muri sosiyete. Agakenera umuntu ubifitiye ububasha akamukemurira ibibazo ibi n'ibi, hanyuma rero no kororoka. Ibyo bintu 7 by'ibanze rero umuntu akenera kugira ngo abeho mu buzima busanzwe, bakavuga ko bisa n'ibyo umuntu akenera no mu buzima bwa roho agomba kuronka kugira ngo abashe kubana n'Imana. Kuvuka ku mubiri rero bakabigereranya na batisimu, gukura bakabigereranya no gukomezwa, kuko nyine isakaramentu ryo gukomezwa riha umuntu gukura kuri roho no kuba umuhamya wa Kristo mu bantu nk'uko turaza kubibona. Kurya bakabigereranya n'Ukaristiya, kurya mu buzima busanzwe turabikenera, mu buzima bwa roho naho tukabikenera, bakabigereranya n'Ukaristiya rero kuko ari ryo funguro ritunga roho zacu. Kwivuza iyo umuntu yarwaye bakabigereranya na penitensiya, isakaramentu ry'imbabazi ridusubiza ubuzima twambuwe n'icyaha. Gusubirana imbaraga z'umubiri byo bakabigereranya no gusigwa kw'abarwayi. Abayobozi bafite ububasha umuntu akenera mu buzima busanzwe kugira ngo akemurirwe ibibazo, babagereranya n'abasaserdoti mu buzima bwa roho, bakemura ibibazo bya roho umuntu ahura nabyo mu buzima bwe. Kororoka rero nabyo birumvikana mu buzima busanzwe, bakabigereranya n'isakaramentu ryo gushyingirwa.
murumva rero ukuntu bagerageza kubisobanura, bafata ibyo umuntu akenera mu buzima busanzwe avuka akura abaho muri sosiyete, bakabigereranya noneho n'ibyo umuntu akenera mu buzima bwa roho. Bakavuga bati rero ni birindwi ibyo umuntu akenera mu buzima busanzwe bijyanye n'ibyo birindwi umuntu akenera mu buzima bwa roho. Murakoze cyane kuri icyo kigereranyo cyiza muduhaye cy'amasakaramentu n'ubuzima busanzwe. Ariko noneho ndagira ngo niba bitabagoye cyane mugerageze kutubwira kuri buri sakaramentu ukwaryo, kugira ngo wenda n'umuntu utari urisobanukiwe ayumve iyo sakaramentu mbega arigiremo ubumenyi. Murakoze. Murakoze cyane. Reka duhere ku ntangiriro. Isakaramentu rya mbere ry'ibanze ni batisimo nk'uko tubizi. Iryo sakaramentu akaba ari isakaramentu ridukiza icyaha cy'inkomoko n'ibindi byaha byose twakoze mbere yo kubatizwa, hanyuma rikaduha ubugingo bushya bw'abana b'Imana muri Kiliziya, kuko ritugira ingingo za Kristo. Iyo ni batisimo. Kuki ubundi mu ryise rya mbere? Niryo rya mbere kuko niryo rivuga kuvuka bundi bushya, ubundi iteka nyine ibintu byose bitangirira ku kuvuka, no mu buzima busanzwe gutangirira ku kuvuka. Ni isakaramentu rero yo kuvuka nk'uko umuntu avuka mu buryo busanzwe ku babyeyi, ni nako mu buryo bwa roho avuka bundi bushya, nk'uko Yesu yabibwiraga Nikodemo mu Ivanjili ya Yohana umutwe wa 3, avuka bundi bushya agatangira kubaho mu buzima bw'Imana. Ubundi se kuki muri Kiliziya Gatolika abana bato bataragira nanjye uvuga ngo icyaha bataramenya icyo bakora, kuki bagomba kubatizwa? Abakoresha Bibiliya bose bemera yuko umuntu avukana icyaha cy'inkomoko. Amadini ya Gikristo yose yemera ko umuntu avukana icyaha cy'inkomoko, kandi batisimu twemera yuko idukiza icyo cyaha cy'inkomoko ikakiduhanaguraho. Rero ninde muri twe utakwishimira ko biba ku mwana we, ko ahanagurwaho icyo cyaha cy'inkomoko hakiri kare? Hari abantu bitwaza ko abana bagomba gukura bakihitiramo inzira y'ubukristu, nyamara bakirengagiza ko n'ubusanzwe ababyeyi bahitiramo abana ibyo bakenera batari bamenya ubwenge. Ntabwo ari abana bihitiramo ibiribwa, ntabwo ari abana bihitiramo ibinyobwa, ntabwo ari abana bihitiramo imyambaro n'ibindi. Kuki se batahitirwamo kubohorwa ku ngoyi y'icyaha cy'inkomoko nk'uko bahitirwamo n'ibindi? Naho rero Kiliziya ihera ikavuga iti nk'uko umwana ahitirwamo n'ibindi, ntabwo ari umwana wihitiramo ngo ndarya iki sindya iki ngiki, ndambara iki ngiki igihe atari yamenya ubwenge. Ababyeyi babimuhitiramo niba koko bazi yuko batisima ari ikintu cy'ingenzi koko gihanagura icyo cyaha cy'inkomoko ku muntu, nacyo bagomba kukimuhitiramo hakiri kare, akagihanagurwaho hakiri kare. Murakoze cyane. Badi muri batisimu ikintu gikoreshwa cyane munyemere mvuge ko ari amazi. Hari aho muri Kiliziya Gatolika mbona amazi muyasuka umuntu ku gahanga, hari aho abandi mbona bagomba kwinika umuntu mu mazi menshi, hari n'ahandi noneho bashobora buri gihe bamuvuze ko batisimu ikiza ibyaha. Igihe umuntu yakoze icyaha ugasanga n'ubundi bagomba kunyuza muri ayo mazi. Ese batisimu ikiza kubera ubwinshi bw'amazi, cyangwa kubera inshuro umuntu yagiyemo? Icyo ni ikibazo cyiza cyane kandi koko kigibwaho impaka n'abakristo bacu hanze aha ngaha, babijyaho impaka nabo mu yandi madini. Hari igihe ugenda ukabona umuntu bamwibije mu mazi mu yandi madini, babona hari akantu gato ko ku mubiri katagezweho amazi, bakongera bakamuvikamo kugira ngo amazi agere ku mubiri wose. Ariko rero muri batisimu gukoresha amazi birashushanya, ntabwo ari ariya mazi akiza. Amazi ashushanya gusukurwa. Ibibera ku mubiri w'umuntu ubatizwa bigenura ibibera mu mutima we. Amazi rero ni ikimenyetso nk'uko twabivuze
ni ikimenyetso, siyo ubwayo asukura, hasukura inema y'Imana. Niyo mpamvu yaba make yaba umugezi utemba yose ashushanya kimwe, siyo yongera ububasha bw'Imana. Ni nk'uko abanyarwanda bajya bavuga ngo umuti ntukorera ubwinshi. Murakoze kuri iki gisobanuro cyiza muduhaye. Aho hari kuri batisimu, noneho ahandi masakaramentu. Andi masakaramentu, isakaramentu rikurikira batisimu ni ugukomezwa. Akaba ari isakaramentu ruherwamo ingabire za Roho Mutagatifu, kandi zigatuma turushaho kunga ubumwe na Kristo. Ukomejwe bimugendekera nk'uko byagendekeye intumwa igihe zihabwa Roho Mutagatifu. Turabizi mu mutwe wa 2 w'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa uko byagenze Roho Mutagatifu amanukira ku ntumwa ngo zujujwe imbaraga, zishira ubwoba, zitinyuka guhamya Kristo ku mugaragaro, mbese zirakomera. Ni nako iryo sakaramentu ryitwa, nuko umukristo urihawe akomera, agashira ubwoba n'amanga, hanyuma akaba umuhamya wa Kristo ku mugaragaro. Muvuze ikintu cyo gushira ubwoba n'amanga, bituma ngaruka n'ubundi kuri cya cyaho wakijwe muri batisimu. Iyo umuntu aho batisimu ahashyira icyaha, kandi uburyo ukize icyaha ntabwo ukigira ubwoba. Byongeye kandi muri batisimu tubatizwa mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Bivuze ko na Roho Mutagatifu tuba turi kumwe. Uyu Roho wundi Mutagatifu muvuze mu gukomezwa atandukanye na ngo twahaye muri batisimu. Yego, icyo koko ni ikibazo gifite ishingiro umuntu yakwibaza, ko Roho Mutagatifu tumuhabwa tubatizwa, uwo wundi duhabwa mu gukomezwa mu rubanza ki? Bawundi se twahawe tubatizwa ntahagije, twamuhawe se ku buryo bucagase? Ni ikibazo umuntu yakwibaza. Roho Mutagatifu ni umwe, ariko muri aya masakaramentu yombi aza afite imirimo itandukanye. Mbese umuntu ashobora kuvuga ko muri batisimu Roho Mutagatifu tumusigwa, mu gukomeza tukamunogerezwa. Murabona iyo umuntu yisiga amavuta cyangwa usiga umwana urabanza ugasiga, hanyuma nyuma ugafata umwanya ukagenda unoza neza. Aza rero muri batisimu afite uwo murimo w'ibanze, ariko noneho mu gukomezwa akaza noneho kuzuza wa murimo yatangiye kugira ngo akomeze, kuko umukristo ashira amanga noneho agiye kwamamaza Yezu Kristo yabatirijwe. Hejuru muragize muti ugukomezwa twabigereranya nuko intumwa zahawe Roho Mutagatifu. Kuri uriya munsi nkuko dusoma mu byanditswe bitagatifu, hari ibyaranze izo ntumwa, harimo kwishima, harimo guhanura, harimo kuvuga mu zindi ndimi. Kuki ubu ngubu abakomezwa bo badashobora gukora nk'ibyo ngibyo? Babura iki? Ariko bafite ibibazo byiza cyane rwose. Ni ikintu koko gitangaje, kandi koko nabazwa uko ari byo maze kuvuga, kuko navuze ko ibiba ku ibyabaye ku ntumwa zakira Roho Mutagatifu ari byo biba ku muntu wese ukomejwe. Ariko kuri wa mugani ntabwo nanjye sinari nabona ahantu na hamwe abantu bakomezwa ngo mbone barataratse bavuze mu ndimi, mu Kinedi, mu Cyaramu, mu Giheburayi, mu Kilatini cyangwa se mu Giswahili. Wenda tuvuga n'indimi dukoresha muri iki gihe, nta hantu nari nabibona. Gusa ikintu twazirikana ni uko Roho Mutagatifu ni umwe, ariko atanga ingabire zijyanye n'ahantu n'igihe abantu barimo. Ntabwo rero igihe intumwa zarimo ingabire zari zikeneye zisa n'izo wenda tuzakenera hano ku Nyundo mu mwaka wa 2020 kuri tariki ya none. Tuzaba dukeneye ingabire zitandukanye. Niyo mpamvu ku bigaragara inyuma bishobora kugaragara ku buryo budasa nuko byagaragaye kuri icyo gihe cya mbere cya Kiliziya yo mu ikubitiro. Icyo gihe muri Kiliziya y'ikubitiro, Kiliziya ikivuka, Roho Mutagatifu yasanze byari bikwiye ko hagira ibimenyetso bigaragara
ku ntumwa bigaragaza ko Roho Mutagatifu yaje. Ariko muri iki gihe Roho Mutagatifu wenda abona yuko atari ngombwa, agatanga izo ngabire zikajya muri roho mu mutima, ariko ntibigire uburyo bigaragara inyuma ngo bigaragarire mbese amaso y'abantu, niba ariko navuga. Nakurikizaho isakaramentu ry'Ukarisitiya. Iri rero ririhariye cyane kuko ni isakaramentu rihatse ayandi yose, kuko ari isakaramentu rya Yezu ubwe. Ni Yezu ubwe nyirizina witanze n'igitambo. Iyo duhawe Ukarisitiya tuba twakiriye Yezu uko yakabaye, uko yatwitangiye. Muri yo Yezu akomeza kwituraho igitambo gikomeza gukiza abantu na n'ubu ngubu, nk'uko yabivuze ati ibi mujye mubikora munyibuka. Buri gihe rero dutuye igitambo cy'Ukarisitiya tugahabwa Ukarisitiya, Yezu akomeza gukora wa murimo wo gukiza abantu nk'uko yawukoze igihe yitangaga ku musaraba. Ibyo rero binatwumvisha ko Ukarisitiya ari isakaramentu ry'urukundo ruhebuje Imana yakunze abantu. Kandi Yezu ubwe arabyivugira ati nta wagira urukundo ruruta urw'umuntu uhara amagara ye kubera urukundo nyine. Ibyo tubisanga mu Ivanjili ya Yohane umutwe wa 15 umurongo wa 13. Ikindi ni uko isakaramentu ry'Ukarisitiya ari isakaramentu ry'ubumwe, kuko iyo dusangirira ku meza amwe twunga ubumwe na Kristu, akaduha kunga ubumwe noneho no hagati yacu. Ikindi rero umuntu yavuga ko Ukarisitiya nuko Ukarisitiya ari ifunguro ry'ubugingo bw'iteka. Yesu yabivuze kenshi ati urya umubiri wanjye akabona amaraso yanjye azagira ubugingo bw'iteka ntageze gupfa. Muti Ukarisitiya ni isakaramentu rikomeye. Ibi bikanyibutsa kera bena n'ubwo bishobora kuba bivugwa, umwana ajya guhabwa Ukarisitiya bwa mbere bakavuga ngo agiye guhabwa amasakaramentu. Ese isakaramentu ry'Ukarisitiya ryaba ririmo andi masakaramentu menshi? Ikindi hari iriya sakaramentu umwana ahabwa buriya munsi wa mbere yahabwa Ukarisitiya bwa mbere, n'Ukarisitiya duhora duhabwa uko tugiye mu misa. Buriye bishatse kuvuga ko duhora duhabwa isakaramentu ry'Ukarisitiya. Yego, urakoze cyane. Icyo ni ikibazo cyiza. Ni ikibazo cyiza kuko gihamagara ikindi gikomeye cyo kwibaza ko hari amasakaramentu duhabwa rimwe gusa, bikaba birarangiye nka batisimu, nko gukomezwa n'andi, ariko hakaba hari n'andi noneho duhabwa inshuro nyinshi cyane ndetse na buri munsi umuntu abishoboye. Ukarisitiya dushobora kuyihabwa buri munsi, dushobora kujya mu misa buri munsi. Ese bigenda bite ayo masakaramentu ataniye? Ku kibazo cya mbere, Ukarisitiya ntabwo twavuga ko yifitemo andi masakaramentu yose, kubera ko wari ukibajije uhereye aho navuze nti ni isakaramentu rihatse ayandi. Ntabwo ryifitemo andi masakaramentu yose, ariko risa naho riyabyara, kuko Ukarisitiya mu by'ukuri ni Yezu ubwe nyirizina, kandi twabonye ko ari we sakaramentu rikuru rivukamo andi masakaramentu yose. Kuko mu Ukarisitiya kugira ngo iryo sakaramentu ribeho, umusaserdoti asubira muri ya magambo ya Yezu avuga ati iki ni umubiri wanjye, iki ni amaraso yanjye, kuvuga ni njyewe nyirizina. Naho rero tuvuga yuko isakaramentu ry'Ukarisitiya risa naho ribyara yose, kuko ari Yezu Kristo ubwe. Ku kibazo cya kabiri rero noneho, masakaramentu tuvuga tuti turayahabwa amwe kenshi, andi rimwe gusa. Hari amasakaramentu duhabwa rimwe bikaba bihagije, nka batisimu. Iryo sakaramentu rya batisimu tuvuga ko ari ukuvuka bundi bushya. Iyo umuntu avutse aba avutse, biba birangiye, ntabwo bavuga ngo azongera avuke bwa kabiri. Ni nayo mpamvu ntabwo muri Kiliziya hari amadini abatiza kenshi. Umuntu yabatizwa rimwe, yagwa mu cyaha kugira ngo agikire bakongera bakamubatiza.
akazashobora kuzabatizwa kenshi. Oya, twebwe muri kiliziya twemera yuko umuntu ubatijwe aba avutse. Iyo umuntu avutse biba birangiye, umuntu avuka rimwe mu buzima, ntashobora kuzongera ngo avuke inshuro nyinshi. Umuntu arihabwa rero rimwe gusa mu buzima. Ariko hari andi masakaramento twita amasakaramento y'urugendo. Twavuga nk'ukarisitiya, twavuga penetensiya, ndetse burya no gusigwa kw'abarwayi. Amasakaramento y'urugendo, ukarisitiya twavuze ko ari ifunguro umuntu arya buri munsi, ntabwo umuntu arya rimwe gusa. Penetensiya nayo wenda turaza kubibona, idukiza ibyaha, idukiza ubwandu. Umuntu iyo ari ku rugendo arasitara, akaba yagwa se wenda akandura, umuntu rero akabira ibyuya. Umuntu uri ku rugendo akenera kwisukura buri gihe, hafi ngiye kuvuga buri munsi. Ayo masakaramento rero ni amasakaramento y'urugendo duhabwa kenshi cyane gashoboka, kugira ngo ukarisitiya tubere impamba, penetensiya idusukure, noneho dukomeze urugendo rwacu rwa gikristo. Muti ukarisitiya ni isakaramento ry'urugendo, kimwe n'isakaramento rya penetensiya ndetse no gusigwa kw'abarwayi. Ndumva mwakomeza munatubwira ku isakaramento rya penetensiya. Yego, nk'uko nari mbikomojeho, ni isakaramento rigarura umuntu mu mubano we n'Imana n'abavandimwe aba yatakaje kubera icyaha. Urihawe rero asubirana ubuzima bushya bwa bundi yahawe muri batisimu. Ni isakaramento rigarura umubano wacu n'Imana ndetse n'abagenzi bacu. Aha ngiye kubabaza, ese umuntu kubyo agomba kujya kubibwira padiri, kubyo atabwira Imana akagomba kubinyuza ku musaserdoti iyo yasaba imbabazi z'ibyaha? Yego, ni ikibazo cyiza cyane kandi gikunda kwibazwa n'abantu benshi, cyane cyane abo mu madini yandi atari ya Kiliziya Gatolika. Ariko no muri Kiliziya harimo abakristo benshi bibaza bati, ese ubu ndamutse ngiye nkabwira Imana ibyaha byanjye, ntabwo yanyumva ikambabarira? Ariko burya gukizwa ibyaha kwacu ntabwo bibera mu mutima wanjye jyenyine gusa, kuko icyaha ntabwo akenshi singikora ku bwanjye, ahubwo ndagikora kigakora kuri mugenzi wanjye cyangwa kigakora ku Mana. Kandi n'ikosa risanzwe iyo ndikoze ntabwo ngenda ngo niherere mu mutima wanjye kandi nahemukiye mugenzi wanjye, ngo niherere mu mutima wanjye hanyuma mbwira Imana ngo nahemutse, ahubwo ndagenda nkajya gusaba imbabazi na wa mugenzi wanjye. Bityo rero ntabwo umuntu yavuga ngo ndasabira imbabazi mu mutima gusa. Ntabwo gukizwa kwacu birangirira mu mutima gusa, ahubwo Imana yashatse ko umuryango wose ari wo Kiliziya wigiramo uruhare rukomeye. Yakobo Mutagatifu aratubwira ati, nimwirege ibyaha byanyu bamwe ku bandi kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Ibyo tubisaba amahoro, tubisoma mu ibaruwa yanditswe na Yakobo umutwe wa 5 umurongo wa 16. Ariko iyo mvugo ngo bamwe ku bandi ntigatume twumva ko buri muntu afite ububasha bwo gukiza ibyaha, ngo twirengagize ububasha bwihariye Yezu yahaye bamwe mu bayoboke be bukoreshwa mu isakaramento rya penetensiya. Turabizi amaze kuzuka yabonekeye intumwa ze azihuhaho, arazibwira ati, nimwakire Roho Mutagatifu, abo muzakiza ibyaha bazaba babikijijwe, abo mutazabikiza bazabigumana. Mu Evanjili ya Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 23. Murumva rero ni Yezu wabishatse ko gutora abantu bamwe akabaha ubwo bubasha bwo gukiza ibyaha mu izina rye. Ntabwo rero aba ari padiri burya iyo ngiye mu ntebe ya penetensiya, si padiri mbasanga, ahubwo mbasanga Yezu uhagarariwe na padiri. N'imbabazi mpabwa mu isakaramento ry'imbabazi ntabwo nzihabwa na padiri, ahubwo nzihabwa na Yezu, ariko anyuze mu musaserdoti yatoye ugaragara ugezaho izo mbabazi ze. Isakaramento ryo gusigwa kw'abarwayi ni isakaramento riherekeza umurwayi rikamufasha kwifatanya na Yezu Kristu no gutsinda icyaha muri ubwo burwayi bwe. Ibyanditswe
bitagatifu bivuga ugusigwa kw'abarwayi mu ibaruwa yanditswe na Yakobo mutagatifu. Ati mwaba se mwifitemo umurwayi, nahamagaze abakuru ba kiliziya bamuvugireho amasengesho, bamaze kumusiga amavuta mu izina rya Nyagasani. Isengesho rijyanye n'ukwemera rizakiza uwo murwayi. Nyagasani azamuzahura, kandi niba yarakoze ibyaha azabibabarirwa. Ibyo tubisoma mu ibaruwa ya Yakobo umutwe wa 5 umurongo wa 14 kugera ku wa 15. Kera kandi n'ubwo ndakeka bikiriho, hari abantu batekereza ko isakaramentu ryo gusiga kw'abarwayi rihabwa nyine babandi b'indembe bagiye gupfa, ndetse akenshi umuntu umaze kubihabwa ahita apfa. Ibyo niko bimeze cyangwa bimeze bite? Yego, nibyo koko. Iryo sakaramentu kera abantu baryitaga ko ari isakaramentu ry'abenda gupfa. Ubundi kera banaryitaga ngo ni extreme onction, kuvuga gusigwa kwa nyuma, mbese umuntu ari agiye. Ubu ngubu ni onction de malade, kuvuga gusigwa kw'abarwayi nyine uko tubivuga mu Kinyarwanda. Ni isakaramentu rero ry'abarwayi bakomerewe n'uburwayi. Ahangaha birumvikana kuko umuntu yavuga ati ese niba atari isakaramentu ry'abenda gupfa, navuga yuko ndamutse nkomeretse nkarwara n'igisebe, cyangwa se ndwaye ibicurane cyangwa ndwaye agakorora, nakwirukira kwa padiri nkamubwira ngo nampe ugusigwa kw'abarwayi? Oya, ntabwo kuri izo ndwara za buri munsi umuntu abona ko ari indwara zoroheje, ntabwo umuntu agomba kujya gusaba iryo sakaramentu. Ibitabo bya kiliziya, igitabo cy'amategeko ya kiliziya n'ibitabo bya liturujia bivuga yuko iryo sakaramentu rigenewe abantu koko bakomerewe n'uburwayi. Ahangaha ndagira ngo mudusobanurire neza, muvuga ngo bakomerewe n'uburwayi. Harimo umuntu ufite ubana n'agakoko gatera sida. Yego. Uwo ngo arakomerewe. Hari umuntu ufite diyabete, hari umuntu urwaye kanseri utizeye gukira. Wowe ntabwo ufite uburwayi bukomeye, iryo sakaramentu yahora arihabwa? Yego, ubwo burwayi ni uburwayi bukomeye, ariko hari igihe muri ubwo burwayi bwe ashobora kugira ahantu yumva bumukomereye koko, akeneye izindi mbaraga zo kugira ngo zimufashe gukomeza guhangana nabwo adacitse intege cyangwa ngo yihebe. Icyo gihe nabwo iri sakaramentu rwose yarisaba. Murakoze. Mwatubwiye kuri batisimu, gukomezwa, penetensiya, ukarisiya no gusigwa kw'abarwayi. Yego. Ku mubare mwatubwiye ndumva hasigayeho amasakaramentu abiri. Ni ayahe? Asigaye ni umusaserdoti no gushyingirwa. Afite ukuntu asa kuko bayita amasakaramentu y'uburumbuke. Uburumbuke kuko burya umuntu ashyingiwe ni ukugira ngo arumbuke, abyare, yungure kiliziya n'umuryango na sosiyete. N'ubusaserdoti nabyo ni uko, kuko isakaramentu ribyara abantu. Kuko ufashe urugero nka padiri, iryo jambo rivuga pere, ni ukuvuga umubyeyi ubyara, ariko we ku bundi buryo, ku buryo bwa roho, atari uburyo bw'umubiri. Ndagira ngo noneho muyatubwireho rimwe ukwaryo, muhereye ku isakaramentu y'ubusaserdoti. Ubusaserdoti ni isakaramentu ritangaje cyane. Ariko naryo akaba ari isakaramentu kuko naryo ari ikimenyetso cya Kristo wazutse akoresha kugira ngo akomeze mu bantu bamwe ubuzima bwe n'umurimo we hano ku isi. Mvuga ko ari isakaramentu ritangaje kuko ari isakaramentu Yezu yishushanyamo neza agasa naho aryicayemo. Ni isakaramentu ribyara abashumba ba kiliziya, bagahabwa inshingano eshatu z'ingenzi: kwigisha, kuyobora no gutagatifuza. Kuko tubizi, ni isakaramentu ritangwa mu nzego eshatu. Urwego rwa mbere rw'ibanze ni urwego rw'ubudiyakoni, urukurikiyeho ni urwego rw'ubupadiri, urukurikiyeho ari narwo rwa nyuma ni urwego rw'ubwepiskopi.
ubusaserdoti rero ni rimwe mu masakaramentu ategurwa igihe kirekire cyane ntabwo ari kimwe n'ukarisitiya. Abana bashobora kuyitegura umwaka umwe, batisimu abakuru bashobora kuyitegura imyaka 2-3, hari n'aho bashobora kugira n'amezi 6, biterwa n'ibihugu n'uburyo ikenurabushyo riba riteguye mu bihugu bitandukanye. Ariko kwitegura isakaramentu y'ubusaserdoti byo bifata igihe kirekire, bishobora no guhera mu rugo waba w'umwana ufite uwo muhamagaro wo kuba umusaserdoti, bukaba bwakomereza mu seminari ntoya bukazarangirira mu seminari nkuru. imyaka myinshi mukamara, kubera ko ari isakaramentu rikomeye, risaba ko nyiraryo yihuza naryo akabaho atyo, ari umusaserdoti nyine nta kindi. Mu miryango y'abantu bose ku isi hose no mu bihe byose hari imirimo iharirwa bamwe, bitabujije ariko ko bose baba magirirane. No muri Bibiliya guhera mu isezerano rya kera usanga hari inshingano ziharirwa bamwe, cyane cyane umurimo wo guhuza Imana n'abantu. Uwo murimo ni umurimo wihariye Imana ihamagarira abantu bamwe. Urugero ni nka Musa, Yosuwa n'abandi. Imana yarabahamagariye ikababwira iti ni wowe uzaba umuhuza wanjye n'abantu. Kandi kuko abantu iyo bagiraga ikibazo batakambiraga Musa, Musa agatakambira Imana. Imana nayo yagira ikibazo ku bantu ikaza ikabwira Musa, Musa nawe akaza akamanuka akabwira abantu. Kuva kera rero na kare Imana yagiye kugira ngo ihure n'abantu, yagiye yitorera abantu bahinduka ibikoresho byayo kugira ngo ugushaka kwayo kugere ku bantu, noneho n'ibyifuzo by'abantu nabyo bigere ku Mana. Ubusaserdoti rero nabwo tubona mu buzima bwa Kiliziya buri muri urwo rwego, ariko bukagira n'akarusho. Abo Yezu ahamagarira kuba abepiskopi, abapadiri cyangwa abadiyakoni, abatorera gukomeza kugaragaza hano ku isi ubuzima bwe bwite nk'umushumba n'umutwe wa Kiliziya yagize umugeni. Kuri ubu ngubu mu Rwanda hari ikintu kigezweho, nako si mu Rwanda gusa ni no ku isi hose, bivuga ngo n'umugore nawe arashoboye. Kuki iri sakaramentu rihabwa abagabo gusa, si uguheza abagore? Yego, ni amateka maremare ya Kiliziya, ndetse na mbere y'uko Kiliziya ibaho, no mu isezerano rya kera. Kuva kera umuryango w'Imana ugereranywa n'umugeni, naho Imana ikaba umukwe, ni ukuvuga umugabo wagenewe uwo mugeni. Mu isezerano rishya naho mu by'ukuri niko byakomeje. Nk'uko tubizi, Kiliziya ni umugeni wa Kristu, we akayibera umukwe. Ibyo dushobora kubisoma mu ibaruwa yandikiwe Abanyefezi umutwe wa 5:23 kugera ku 33. Isakaramentu ry'ubusaserdoti rero mu by'ukuri ritangwa kugira ngo Kristu nk'umukwe akomeze kugaragara muri Kiliziya ye atyo nk'umukwe. Kiliziya nayo ikaba umugeni. Umusaserdoti rero aba mu mwanya wa Kristu agaragaza wa mukwe nyine ubereye umugeni we Kiliziya. Nuko Kristu yabishatse, naho ubundi aba yarashyizemo n'abagore mu ntumwa z'12. Muri za ntumwa 12 tuzi yuko nta mugore wari urimo. Kandi nyamara ikintu gitangaje ni uko iyo ushishoje neza, hari abagore ubona barabaye abigishwa ba Yezu. Ubona gutandukanya ayo magambo uko ari abiri, intumwa n'abigishwa. Intumwa ni 12, abigishwa bo bari benshi, ni abakurikiraga Yezu. Utangazwa n'ukuntu hari abagore, iyo bisesenguye neza, usanga barabaye abigishwa ba Yezu ndetse no kurusha intumwa. Iyo urebye mu mutwe wa 8 umurongo wa 1 kugera ku wa 3 w'Ivanjiri ya Luka, utangazwa n'ukuntu batubwira uburyo hari abagore
bakurikiraga yezu bari barahuye na yezu arabakiza ngo bameneshamo roho mbi, barangije bava iwabo bakurikira yezu aho yagendaga hose n'intumwa ze, bamufashisha ibintu byabo nabyo barabizanye bakabimufashisha. Batubwira ko abo bagore bakurikiye yezu bagava mu Galileya akazamuka ajya i Yerusalemu bakamukurikira, yagera i Yerusalemu yezu bakamufata bakamubamba ku musaraba. Abagore ntibava aho ngaho, intumwa zikwira imishwara, ariko abo bagore bari aho ngaho bakurikira yezu, ndetse ntibagarukiraho amaze no gupfa bakajya kumva nyuma nta yindi ntumwa n'imwe yari igera aho ngaho, ndetse akaba ari bo yezu yabonekeye mbere y'uko anabonekera intumwa bamaze kuzuka. Ariko rero ntabwo yezu yashatse kubashyira mu ntumwa 12 kuko yashatse ko izo ntumwa ziba nyine abagabo kugira ngo zigaragaze uwo mukwe yezu uberanye n'uwo mugeni we kiliziya. Ibyo ntabwo bishobora gutuma abagore cyangwa abakobwa biyumva nk'abasizwe inyuma n'ivanjiri. Oya, iyo urebye uburyo yezu yakujije umugore akamubohora, uburyo sosiyete yamufataga y'icyo gihe, ubona bitangaje cyane. Ubona yarabahaye umwanya ukomeye cyane. Uretse abangabo twavugaga, hari n'abandi. Hari Bikira Mariya nyina wa yezu. Ninde no mu ntumwa twebwe mu basaserdoti wakwigereranya nawe? Ntawe. Bikira Mariya afite umwanya ukomeye cyane. Hari abihaye Imana b'abagore b'abakobwa, ababikira bafite umwanya wabo muri kiliziya mwiza cyane, nk'uko Pawulo Mutagatifu abitubwira. Twahawe ingabire zitandukanye. Abagabo bashobora gutorwamo intumwa zisimbura yezu, abagore nabo bagakurikira yezu mu buryo bwabo. Tubwire gusa kandi gushyingirwa. Yego, iryo sakramento naryo rifite ukuntu ryihariye kwaryo. Isakramento ribanya umugabo n'umugore kugeza igihe bapfiriye. Ni isakramento rihuza abantu babiri. Andi masakramento ahuza umuntu n'Imana, ariko ryo ririhariye kuko rihuza abantu babiri. Rero icyo ni ikintu gitangaje. N'ikindi gitangaje kuri iryo sakramento ni uko ntabwo barihabwa n'uhagarariye Kristo, ahubwo aza noneho asa ari ukugira ngo atange umugisha w'Imana. Ariko ubundi sakramento ryo gushyingirwa, abashyingiwe, abageni bararihana bo ubwabo. Bararihana no kuvuga ubwo ugiye gushaka umugore ndamuha isakramento yo gushyingirwa nawe akamusakramento nawe akariguha. Bararihana kuko iyo babwirana ya masezerano yabo, nibo baba bari guhana isakramento, ariko bakarihana imbere y'uhagarariye Kristo n'imbere y'abahamya nibura babiri, bagasezerana mu rukundo, ubumwe budatandukana kugeza gupfa. Akaba ari isakramento rigamije ibintu bibiri: icya mbere mu rukundo rw'abashakanye, icya kabiri ni ukubyara no kurera abana Imana ibahanye kunguka mu buzima bwabo. Mu nyumvire rero naho ngaruke inyuma tuvuge kuri aya masakramento yombi. Mwayise amasakramento y'uburumbuke. Mu bihe byashize muri Amerika y'Epfo ahantu hari habaye ikibazo cy'abapadiri, ku buryo basabye basabaga ko n'abapadiri n'abagabo bafite ingo bahawe isakramento yo gushyingirwa, bahanye isakramento yo gushyingirwa, baba abapadiri. Ariko nagira ngo icyo kintu papa yaracyanze. Bitumye nibaza, hari n'abandi bantu bahawe ubusaserdoti bifuza kuba bashinga ingo nabo bagashyingirwa. Kuki aya masakramento yombi ko ari uburumbuke bw'iyombi adashobora kubangikana? Yego, hari aho hashobora kubangikana, kuko nko muri kiliziya z'iburasirazuba, izo bita l'Eglise orientale, hari aho usanga hari abapadiri banashatse abagore, ndetse no mu ikubitiro rya kiliziya abapadiri bashoboraga gushaka. Ndetse hari n'aho mu ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Timote aravuga ati, mu kuvuga imimerere
y'umwepiskopi avuga ati yagomba kuba ari umuntu washatse umugore umwe gusa ni urugero. Ariko kiliziya yaje buhoro buhoro uko ibihe byagiye bikurikirana, amasekuruza yagiye akurikirana n'amasekuruza, yaje guhabwa iyo ngabire yo kubaho mu bumanzi no kudashaka kuba padiri. Impamvu rero yo kudashaka kwa padiri, navuga yuko kudashaka kwe umuntu yavuga ko impamvu yabyo ari uko yashatse nyine, yashatse ahandi, yashakanye na Yezu Kristu na Kiliziya. Iyo ubajije abantu impamvu padiri adashaka, iya mbere bahita bakubwira ni ukuvuga ngo ni ukubera ko agira imirimo myinshi muri Kiliziya, yaba imirimo myinshi cyane, ntabwo yabona umwanya wo kwita ku rugo rwe ngo abone n'umwanya wo kwita kuri Kiliziya. Iyo ni imwe mu mpamvu, ariko si yo ya mbere, si nayo y'ingenzi. Impamvu ya mbere y'ingenzi ni urukundo, ni ukuvuga akunda Kristu ku buryo n'ubundi yumva yarashakanye nawe, nk'uko umukobwa akunda umusore ku buryo yumva ari uwo nguwo, nta handi yashyira undi, adashobora gukunda undi ngo yumve yabakunda ari babiri byemere ku rugero rumwe. Akamubwira ati ni wowe gusa, ni wowe buzima bwanjye, ni wowe tuzabana dukorana urugendo. N'umuntu w'Imana nawe, padiri nawe akunda Yezu ku buryo yumva nyine ari uwo, asa n'ushyingiwe, asa n'ubanye nawe, ukaba ari urukundo rumwe. Rero ntabwo burya iyo umuntu ahisemo kuba padiri ari uko aba asuzuguye urukundo rusanzwe rwo mu bantu, cyangwa se aba ahisemo ateye umugongo urukundo. Oya, ahubwo aba ahisemo ubundi bwoko bw'urukundo. Ntasuzugura na rimwe urukundo rw'abashakanye. Oya, si ibyo ngibyo, si no kuvuga yuko rudahagije cyangwa se rucagase. Oya, ni urukundo rukomeye Imana yaremye hagati mu bashakanye, rwubahwa. Ariko padiri we agahitamo urundi rukundo rusa narwo ku bundi buryo, kuko navuga ko ashyingiranwa na Kristo. Rero umubano we na Yezu ufite kuri we uburemere n'imimerere bimeze neza nk'iby'abashakanye, cyangwa ndetse bishobora no kubirenga, kuko urukundo rw'Imana ari rwo rukuru cyane kurusha urukundo rw'abashakanye. Niyo mpamvu rero umusaserdoti yita ku muryango w'Imana atawubangikanyije n'urugo, kuko ubwawo ni urugo nyine, ubwawo ni urugo rwihagije. Ikindi rero navuga ni uko kudashaka biha padiri kugira ubundi bubyeyi ndengakamere. N'ubundi iryo jambo padiri rivuga pere, nabivuga mu kanya, ndetse n'iyo mbitekereje nk'umupadiri riramfasha cyane, riramfasha kuko ndavuga nti ubu iyo nza gushaka umugore nari kwitwa papa w'abana nk'abiri cyangwa batatu bari kubyara, ariko ubu ngubu banyita pere. Umuntu wese uje banyita padiri. Padiri bivuga pere, ni ukuvuga umubyeyi w'abantu bose. Bityo urukundo rwanjye rufashe benshi, ruhobeye benshi kurusha abo najyaga kubyara ku mubiri. Kandi nanjye rero iyo ngerageje kumva ubwo bubyeyi ndetse n'ubupadiri bwanjye, nkabubamo, umuntu wese mbonye uzasanga nkamwakira nk'uko umubyeyi yakwakira umwana we, ibyo bintu ni ibintu byiza cyane nyine byumvwa n'umuntu wahawe iyo ngabire y'ubupadiri. Kandi Yezu hari aho avuga ati byumvwa n'ababihawe. Mu by'ukuri ni ikintu gitangaje cyane kumva icyo iryo zina padiri rihatse, ni izina rirerire cyane riha uhawe ubupadiri iyo ngabire y'ububyeyi bw'indengakamere busumbye ububyeyi bwa hano ku isi gusa. Ikindi wenda nakongeraho uko padiri kudashaka bica amarenga y'ubuzima twese uko twakabaye tuzabamo. Ntabwo nzi niba mwibuka hahandi Yezu abasaduseyi bigeze kumutega umutego, bakamubaza bati ariko kutubwira ko hari izuka ry'abapfuye. Habayeho umugore ashakana n'abagabo bose barapfa, nawe arapfa. Ubwo mu gihe cy'izuka ry'abapfuye umugore azaba uwande ko yagize barindwi. Yezu arababwira ati ibyo ni ibya hano ku isi, ibyo ni ibya hano ku isi.
mu gihe cyo kuzuka ntawe uzaba umugore w'undi, ntawe uzaba umugabo w'undi, tuzaba tumeze nk'abamarayika mu ijuru, twese turi ab'Imana n'Imana nayo ari iyacu. Bitwumvisha ko rero twe nitumara kurenga muri ubu buzima, iby'umugabo n'umugore bizarangirira ahangaha, noneho twese tube nk'abamarayika b'Imana mu ijuru. Padiri rero aba yarahise asa n'uwagiye kare, agatangira hano ku isi ubwo buzima buri wese muri twebwe azagira tumaze kugira ubuzima bw'Imana, akatubera ikimenyetso cy'ubwo buzima tugenda dusanga, akabitangira kare, akabitangira hano ku isi. Ibyo mumaze kutubwira byose mubitubwiye ku musaseredoti ukiri muri uwo murimo, birumvikana ntiyahabwa irindi sakaramenti. Ariko hari ubwo twumva abasaseredoti bavuga ngo twavuyemo twasezeye. Niba atakumena ibanga y'umurimo w'ubutumwa mufite nk'umusaseredoti, kuki usanga ubivuyemo atemererwa mu buryo bworoshye kuba yahabwa iryo sakaramenti? Si ubundi birashoboka ko yanabyemererwa? Urakoze, icyo ni ikibazo cyiza cyane kandi koko abantu benshi cyane bibaza. Kuva mu isakaramento ry'ubusaseredoti, kuva mu gipadiri nk'uko abantu bakunda kubivuga, bishobora kuvuga ibintu bibiri. Icya mbere, bishobora kuvuga ko uwo muntu yari yaribeshye ku muhamagaro we. Birashoboka ko umuntu ashobora kwibeshya akajya mu muhamagaro atari uwe. Ariko nanone bishobora no kuvuga ko ahubwo ayobye, agiye mu muhamagaro utari uwe bitewe n'impamvu zitandukanye. Iyi si ntabwo itworoheye, hari igihe gukururika kuryoshya warangiza ugata n'urwo wari wambaye nk'uko abanyarwanda babivuga, ukava mu byo wari warahamagariwe gukora ukajya mu bitari byawe, ukaba rero urayobye, uvuye mu muhamagaro wawe. Aho rero ni ikintu gisaba ubushishozi cyane. Iyo utangiye kumva icyo gishuko, bisaba gusenga cyane kugira ngo ubone urumuri rw'Imana. Icya kabiri, bigasaba no kugisha inama umuntu wagufasha. Burya umutwe umwe wifasha gusara ntiwifasha gutekereza, umuntu akagufasha gutekereza no gushishoza no gusenga kugira ngo urebe neza koko niba icyo gikorwa ugiye kujyamo gukora cyo kuba wava mu bupadiri koko niba ari ikintu cy'ukuri. Birashoboka rero yuko umuntu kiliziya imwemerera kuva mu bupadiri hanyuma akaba yajya gushaka umugore, ariko bisaba inzira itari ngufiya kuko bisabirwa i Roma ku cyicaro gikuru cya kiliziya, bikigwa cyane, bigashishozwaho, bikanasengerwa, kuko isakaramento ry'ubusaseredoti ni ikintu gikomeye cyane cyihariye. Ndetse no gushyingirwa ni ikintu gikomeye, ni ikintu kigushyiraho kashe navuga idasibanga. Nko gushyingirwa iyo bakubwiye bati abantu babiri babaye ikintu kimwe, icyo Imana yafatanyije ntihakagire ugitandukanya. Ndetse burya n'abashakanye ubwabo ntabwo mwashobora gufata icyemezo ngo bavuge ngo turatandukanye, nawe nta ruhushya afite, nta n'ububasha bifitiye, kuko ikintu iyo cyabaye kimwe ni nk'uko wafata iyi karamu, wenda umuntu wayikoze yafashe ibice bibiri akabiteranya, nyiciyemo kabiri ntabwo yaba ikiri ikaramu nzima. Niyo abantu rero bitandukanyije barashakanye, ni ukuvuga umwe agenda ari igice n'undi akagenda ari igice. Baba ikintu kizima gishyitse iyo bahuje ubwo bumwe bafatanya. Ingorane z'ubuzima rero zikomeye cyane, intambara duhoramo, nyine izo ntambara icyo zikora ni ugucaho iby'Imana yafatanyije, ni no kuvana uwo mupadiri muri ubwo buzima yabayebwo. Ubundi hari n'imvugo dukoresha mu by'ukuri itariyo, ngo umuntu yahawe ubupadiri. Buri ikintu wahawe ni ikintu ushobora kwakira gutya mu ntoki, warangiza wakumva unaniwe ukakirambika hasi, ukagenda nk'iminsi ibiri, wagaruka ukongera ukagifata. Ariko umuntu ntabwo ahabwa ubupadiri, ahubwo abapadiri aba ubupadiri. Ikintu wabaye cyo rero ntabwo wakivanamo ngo byemere, ni ibintu bigoye cyane. Ubundi niyo mpamvu
dukunda kubona nk'ahantu hose batangiye ubupadiri bandikaho amagambo manini cyane ngo ubu musaseridoti iteka ryose wabaye umusaseridoti. Niyo mpamvu bigoye nyine umuntu amabura akiri ubundi umuntu aba yamaze kuba ikintu. Ni nka batisimu igushyiraho kashe idasibangana. Hari padiri uherutse kumbwira ukuntu hari umuntu ngo wamutelefonnye kuri telefone ngo aramubwira ngo namubatizure amuvane mu batisimu ngo yamuhaye ngo ntabwo ngo akiyikeneye ngo ntakiyishaka ngo amusibe mu bitabo bya batisimu ngo namubatizure. Ibyo rero ntabwo bishoboka. Ikimenyetso cyakugiyeho kiba cyakugiyeho, biragoye wagihunga. Ariko rero bajya bavuga ngo umuntu ahunga ikimwirukaho ntawe nk'ikimwirukaho. Ikikurimo cyabaye wowe biragoye kugira ngo ugihunge ukivanemo. aho ngo muvuze kubatizura ku muntu wawe batisimu, hari ikindi kintu nibutse. Hari mukunze kubibona mu giturage, umwana w'uruhinja wavutse igihe atarabatizwa cyangwa wenda n'iwabo batemerewe guhesha amasakaramentu, reka yemererwe gutyo, wenda hari ubundi buryo tuzabisobanura. Umwana akaremba, yaremba bakavuga bati muhamagare runaka umukuru w'umuryango remezo cyangwa runaka wundi ukunda gusenga amubatize, kuko bakabikora. Iriya batisimu hari icyo yamarira umwana mu bijyanye no gukira ibyaha. Yego rwose iriya batisimu iremewe umukristo wese wabatijwe mu gihe gikomeye cyane, nko mu gihe cy'urupfu nka gutyo, ubona umuntu agiye gufata abatije kandi yifuzaga kubatizwa, cyangwa se muri ubwo buryo bw'umwana ababyeyi be cyangwa se undi muntu umuhagarariye abyifuza, umukristo ashobora kumubatiza rwose, kandi ikaba ari batisimu nyayo yemewe na kiliziya. Iyo apfuye apfa ahanaguweho icyaha cy'inkomoko. Iyo adapfuye rero hari benshi bajya kubona ukabona Imana iramuzahuye, arakize, abayeho. Icyo gihe abakristo bajya kubivuga bakabibwira padiri, noneho we ntabwo yongera kubatizwa uwo muntu, ahubwo icyo bamukoreraho mu muhango wa batisimu ni ukumusiga ya mavuta ya kirisima, tuba nyine tuba twishushanya na Kristo. Uhabwa amasakaramentu nuko ikintu cya mbere ni uko uba ubishaka, nk'umuntu utari umukristo utari usanzwe yemera, ariko ntukagera ahantu kubera ngombwa ko yemera bitewe wenda nuko agiye gupfa n'ibyo byose, akavuga ati nubwo ntari umukristo gatolika ariko ndashaka nanjye guhabwa isakaramentu ryo gusiga kw'abarwayi. Ibyo byashoboka. Umuntu ahabwa amasakaramentu mu by'ukuri iyo yabatijwe kuko nibwo aba yaragizwe ubugingo rwa Kristo. Kubera ko amasakaramentu rero nyine aturuka kuri Kristo, akinjira muri uwo muyoboro tuba dufitanye ubumwe dufitanye na Kristo, biragoye kugira ngo ntabwo waho amasakaramentu umuntu utarabatijwe. Si iryo gusa, si ugusigwa kw'abarwayi gusa, ahubwo n'ukarisitiya ntabwo wajya guhaza umuntu utarabatijwe, ntiwaha penetensiya umuntu utarabatijwe. Gusa icyo wakorera uwo muntu ugiye gupfa akemera gutya, ntabwo wamuha andi masakaramentu umuha batisimu, uramubatiza. Iyo umubatije rero biba abakijijwe, ni nkaho ubahaye amasakaramentu yose, kuko batisimu nk'uko twabivuze ikiza icyaha cy'inkomoko n'ibindi byaha byose wakoze mbere y'uko ubatizwa, uwo muntu apfa atagatifu. Yarabatijwe se noneho akagwa cyangwa se akagera muri ibyo bihe ari muri bandi tuvuga ko bahagarikiwe amasakaramentu, icyo gihe byo ntibyakunda. Iki cyakunda guhabwa gusigwa kw'abarwayi. Icyo gihe gusigwa kw'abarwayi gutangwa n'umusaseridoti, nta wundi ushobora kugutanga. Iyo rero umusaseridoti uhari icyo gihe, we ubwo iyo ahageze asaba ko yakwaka penetensiya, akababarirwa ibyaha, yarangiza agahabwa gusigwa kw'abarwayi. Kandi n'ubundi kenshi isakaramentu ryo gusigwa kw'abarwayi rijyana kenshi n'isakaramento ry'imbabazi, rikajyana ndetse n'isakaramento ry'ukarisitiya, kuko ari atatu akenshi arajyana. Iyo umurwayi bahamagaje umusaseridoti amuha penetensiya, yarangiza akamuha ugusigwa kw'abarwayi, hanyuma akanamuhaza, bikagenda neza rero. Niba hari inama mwaduha
ku bijyanye n'aya masakaramentu ndetse no kuyahabwa umwanya n'uwanyu. ndagira ngo mbere na mbere ntangarire Kristo wadusigiye ubwo buryo bwo gutuma akomeza kubana natwe anyuze muri ayo masakaramentu. Ijambo rye ryari rihari riduhuza nawe, ariko yashatse yuko haba n'ibimenyetso bigaragara bitwumvisha ko ari mu buzima bwacu ku buryo bufatika rwose. Uwo Kristo rero namutangarira, njya nibaza ukuntu yicaye agahimba Ukarisitiya. Icyo ni ikintu gitangaje, akayishyiraho kugira ngo tujye noneho tumuhanga amaso, kuko Ukarisitiya tuvuga yuko ari Kristo inshuti tubana, ni ifunguro, ni impamba kuri runo rugendo, ariko akaba n'inshuti tubana. Iyo nshengerera buri gihe akenshi ntangarira ukuntu Yezu yarebye akabona agiye mu buryo bw'umubiri bufatika, ariko akadusigira urwibutso rutari urwibutso gusa, ahubwo ari we ubwe mu Ukarisitiya. Ni ugutangara rero, ntangarira Yezu kubera Ukarisitiya, kubera amasakaramentu yose, by'umwihariko kubera Ukarisitiya, ariko nkanamutangarira kubera n'ubusaserdoti, kuko ubwo busaserdoti ni ikintu gitangaje. Nibwo burema ayo masakaramentu, kuko umusaserdoti aba ahagaze mu mwanya wa Yezu nyirizina, atarebye uko tumeze n'uko dusa, kuko kuri wa mugani iyo Pawulo abatiza ni Yezu ubatiza, na Yuda ubwe kuko yatuwe ari intumwa, iyo abatiza ni Yezu ubwe ubatiza. Kubasha kunyura muri abo bantu nabo biba abanyantege nkeya, nk'uko Pawulo mutagatifu avuga ati ubwo bubasha tubutwaye mu tubindi tumene ku busa. Noneho ariko Yesu akemera akanyura muri abo bantu bameze nk'utubindi tumene ku busa, agatanga ubuzima bw'Imana bunyuze muri abo basaserdoti. Iryo sakaramento naryo ndaritangarira, kandi koko muzi yuko kuwa kane mutagatifu twizihiza ayo masakaramentu ari hamwe yombi, ubusaserdoti n'Ukarisitiya, kuko tuyita ko ari amasakaramentu y'impanga, ari nayo mu by'ukuri abyara andi masakaramentu yose. Ikintu rero cya mbere navuga, uretse inama, nahamagarira abantu kujya batangarira Yezu, bagahera n'aho ngaho bamushima kandi bamusingiza kubera amasakaramentu matagatifu yadusigiye. Icya kabiri navuga ni uburyo bwo guhabwa amasakaramentu duhabwa, tukayitegura neza kandi tukayahabwa neza, tukayafata nk'ibintu bikomeye mu buzima bwacu, mu bukristo bwacu. Cyane cyane tukajya twibuka amasezerano twakoze igihe tubatizwa. Ariya masezerano arakomeye cyane, ni nayo adufungurira amarembo kugira ngo duhabwe andi masakaramentu yose. Ayo masezerano murabizi ko ari ukwemera Imana ndetse no kwanga shitani. Umuntu yavuze mu magambo makeya, kwemera Imana, kwemera umwana wayo, kwemera Roho Mutagatifu, kwemera Kiliziya, kwemera ko abanyabyaha bikizwa, kwemera izuka ry'abapfuye. Ibyo bintu ni ibintu bikomeye tugomba kujya tuzirikana buri gihe iyo duhabwa amasakaramentu. Numva muri rusange ariyo nama natanga. Ikindi nakongeraho ni ukwita cyane kuri aya masakaramentu nyine na kunisa y'urugendo, penetensiya, Ukarisitiya, ugusigwa kw'abarwayi. Hari umuntu ushobora kuza akakubwira ati padiri, ati rwose ati maze igihe kirekire ndahabwa penetensiya. Ese umaze igihe kingana iki? Ati ni twaka nk'icumi gusa, ni urugero. Nkakubwira nti isakaramento rya penetensiya ni isakaramento ry'isuku. Wansobanurira uti uburyo ushobora kumara icyumweru cyangwa ukwezi utiyuhagira? Uba ugeze hehe? Uba umeze ute? Ntabwo wenda nkubwiye ngo ujye waka penetensiya buri cyumweru, nubwo hari abashobora kubikora babifitiye uburyo kandi bumva uburyo Nyagasani abibahamagarira, ariko mu gihe cyagenwe na Kiliziya
n'igihe cyose wumva ubishaka. Burya iyo umuntu yumva yanduye yatutubikanye arabyumva ko akeneye gukaraba no kwiyuhagira neza, ukabyumva iryo sakaramento ukaritegura, warangiza ukagenda ukarihabwa. Iryo sakaramento ni sakaramento ryiza cyane, naryo njya ntangarira. Nk'uko Imana yaremye amazi agahora atemba adahagarara kubera ko yari izi yuko abantu bazajya bayakenera buri kanya, ni nako yaremye isakaramento rya penetensiya, naryo umuntu ahabwa ritagira igihe. Ndavuga ritagira igihe, ntabwo bavuga ngo ndagira igihe cyose wumva urikeneye, ukagenda ukabwira uw'Imana yagennye kugira ngo aritange mu mwanya wayo, akariguha igihe cyose urikeneye, ukiyuhagira, ukagarura ubuzima bw'Imana, hanyuma ugakomeza urugendo. Iyo ni sakaramento. Buri ryose ugiye ushatse kurivuga wasanga ari sakaramento ry'agatangaza. Isakaramento ry'urugendo, Ukarisitiya ubwayo nahoze nyitangarira ni Yezu ubwe. Kuyihabwa nuko kubasha kumva ko Yezu ari inshuti tugendana. Niba utubwira ati dore kandi iminsi yose turi kumwe kugeza igihe isi izashirira. Ukarisitiya ni icyo ngicyo ivuga, ni igaragaza uwo Yezu uri kumwe natwe kugeza igihe isi izashirira. Ubukungu dufite muri Kiliziya mu masakaramento buratangaje. Uzi kugira ngo winjire mu rusengero rw'Abadive urangaguzwe usange nta kintu kirimo, niwinjira mu Kiliziya usanga Yezu ubwe atuyemo, na ka gatara katugaragariza tabernakulo, wumva winjiye ahantu nyine hatagatifu, wumva winjiye mu nzu y'Imana, wumva winjiye ahantu hatandukanye n'ahandi. Iyo ni sakaramento ry'urugendo twifashisha mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere twifashisha isakaramento ry'Ukarisitiya duhabwa Yezu, ariko hari n'ubundi buryo bwa kabiri aribwo bwo gushengerera Ukarisitiya. Ikintu gikomeye kuba iruhande rwa Yezu, kuba inshuti ya Yezu aho ngaho ari mu isakaramento ry'Ukarisitiya mu gushengerera. Abantu bajya bambaza bati padiri gushengerera umuntu abikora ate? Nkababwira ni ibintu byoroshye. Nkababwira ni turi abana batoya, twajyaga dutaha nimugoroba tugasanga mama yicaye aho ngaho, tukamwicara iruhande twese, buri wese akamwicara iruhande, imbere n'inyuma, ku mpande hose tukayicara, tukumva tumerewe neza kandi ntacyo tuvuga, nta n'icyo turi gukora, ukumva umerewe neza cyane. Ndetse yakubwira ati aha ngaha genda unzanire urukwi rwo gucana, ukumva udashaka kuhava. Gushengerera ni icyo ngicyo, ni ukuvuga kubana na Yezu, kumwicara imbere, kumupfukama imbere, ukumva uguwe neza, ukumva umerewe neza, kuko nyine ari inshuti tugendana kandi tubana. Ayo masakaramento y'urugendo rero n'ayandi yose tugomba kwita, ariko ayo ngayo tukayakomeraho, kuko niyo agaragaza ko twemera kuko Yezu tugendana mu buzima bwacu bwa buri munsi, kandi akaduteza intambwe buri munsi tugenda tugana imbere. Tuyahabwe rero kenshi kandi tuyahabwe neza. Murakoze cyane. Murakoze.